Ndabashuje inshuti bavandimwe b'urubuga dusangira ubumenyi, mbifuriza impagarike n'ubugingo. Twari tumaze iminsi tutaganira, harashize iminsi, ariko ndongera ndagarutse ngo twongere tuganire, mbatumira ngo wowe ukunda iki kiganiro uzaze dukomerezeho ubumenyi ufite, dusangire. Amarembo arafunguye. Uyu munsi rero tugiye gukomeza n'ubuzima, cyane cyane twibanda ku buzima bwo mu mutwe. Turareba trauma ni iki, traumatisme ni iki, mbese bigera ku muntu byagenze bite. Reka rero dukomeze tubanze turebe traumatisme ni iki. Traumatisme ni ingaruka za trauma. Trauma yo ni iki? Trauma ni ingaruka z'ibyo tubona, twumva, mbese ni bya bindi biba bivuye hanze bikinjira mu bwonko, niyo ingaruka yabyo niyo yitwa trauma. Ntabwo turi bubyinjiremo neza ngo dusobanure traumatisme ifata umuntu ite, igera ku muntu byagenze bite, tutabanjije gusobanukirwa n'ibice bigize ubwonko, kuko ubwonko bwacu aribwo buza gukora ku buryo iyo budakoze neza, ibyo bice bidahuje, haza kubaho traumatisme. Reka rero turebe ibyo bice by'ubwonko uko bimeze. Turatangira ku gice cya mbere, aricyo gice gikuru kibanza kubaho, kinabaho mbere y'uko ibindi byose bikura by'ubwonko. Ni igice cyitwa cerveau primitif. Icyo gice mu gukura kwacyo gikura mbere, kuko ku byumweru nibura 9 cyo kiba gikora, kuko gikoresha umutima, kuko umwana mu nda uvuye ku munsi yasamiyeho ibyumweru 9 umutima watangiye gutera. Ubwo rero kugira utere nuko icyo gice cyitwa cerveau primitif kiba cyatangiye gukora, kiba cyarakoze kera. Igice gikurikiraho ni igice, icyo gice reka tureho kiri neza, cya cerveau primitif, kiri hagati y'urukiryi n'ubwonko. Busanzwe rwo ni ukuvuga ngo niho urukiryi rufashe. Urukiryi ni iki? Urukiryi ni ka kantu kanyuramo hagati mu ruti rw'umugongo, kagizwe n'ibintu by'umweru, ndetse ni matière grise na matière blanche. Ibyo ngibyo nibyo bigize ako gace k'urukiryi. Agace k'urukiryi niko gafata amakuru yose, amakuru avuye mu bice by'umubiri bitandukanye, noneho ayo makuru akoherezwa mu bwonko anyuze muri cya gice twavuze kiri primitif, noneho agahita ajya mu gice kirimo hagati. Ugereranyije ni nko kuva ku gutwi ugana ku kundi. Ubwo aho icyo gice cyo hagati nicyo kigize ubwo bwonko bwitwa cerveau émotionnel. Tugereranyije ubwo ni ubwonko bw'amarangamutima. Aho hantu rero niho message igera, kugira ngo ibashe kuba gusobanurwa uko icyo ari cyo, bikorerwa muri icyo gice. Noneho hari igice cya gatatu, ari igice cy'imbere ku ruhanga. Icyo gice kigana ku ruhanga rw'umuntu, ariko ndavuga igice cy'ubwonko, cyo cyitwa neocortex cyangwa se lobe frontal. Icyo gice nicyo kibaho nyuma, nicyo gifasha gutekereza. Turaza kugihuza na conscience, nicyo kiri conscient, niho ibintu byose biri conscient bikorerwa. Noneho ibyo bice byose reka tubanze turebe niba umuntu ari byihariye wenyine. Umuntu niwe wenyine wihariye icyo gice cyonyine cyo tuvuze cyane neocortex, kuko ari conscience, aricyo gikorerwamo ibintu byose dutekereza, dukora twabanje kugira intekerezo, tukabanza tugashungura. Inyamaswa nazo zifite ibyo bice bibiri navuze bya mbere, aricyo cerveau primitif ndetse
zikagira na cerveau émotionnel, kuko nayo iyo yigize message ije ibanza gusobanurwa, noneho hakaza kubaho guhunga cyangwa se kwirwanaho bitewe na message yageze mu mutwe, mu bwonko bwayo. Ni ukuvuga ko yo ikibuze ibuze cya gice cyo gutekereza, niho dutandukanira cyane nk'abantu. Noneho reka turebe ko ubutumwa buvuye mu gice runaka buraje bugeze mu mutwe hagati, muri bwa bwonko bwo hagati twabonye ko bwitwa cerveau émotionnel, bugakirwa n'agace kitwa amygdale. Ako gace kitwa amygdale gafata bwa butumwa kugira ngo kabashe kubushungura, bukoherezwa noneho mu kandi gace kitwa hippocampe. Hippocampe iyo ngiyo ni twigeranyije na flash disk, bya bintu byose warabitsemo ugerageza kubiselektiona bitewe n'icyo ushaka. Noneho kubera inyito wabyise uyigeraho ukavuga uti iki ngiki nicyo nashakaga. Noneho rero hippocampe nayo iza kugaragaza iti ubu butumwa buje buvuye kuri ku kintu runaka, iki ni cyiza ntacyo kigutwaye. Iyo buvuye ku kintu kidateje ikibazo, icyo gihe nta kindi, message igaruka muri cerveau primitif, noneho ukishima, umuntu agaseka. Iyo niyo ngaruka ya mbere. Iyo ari byiza ni ukwishima no guseka. None birashoboka ko ibona bigeramo noneho haba gushungurwa, bikagaragara ko cya kintu kije ari terabwoba, cyagukanze, ari ikintu gisanzwe n'ubundi uzi amakuru yacyo, cyarigeze kugiraho ingaruka. Icyo gihe nta kindi, bigaruka nabyo muri cya gice cya primitive, hakabaho reaction primitive, ugahita wiruka cyangwa se ugihagararaho ukarwana. Ngibyo, icyo ni igice cya mbere. Ubwo butumwa uburyo buba bwaje aho ngaho niho hateza, habayeho trauma. Noneho trauma hagomba kubaho reaction primitive cyangwa se hakaza kubaho uburyo bwo kugishungura. Ibyo rero nibyo turi gusobanura uburyo twavugaga trauma n'iki ibaho ryari. Aho ngaho igihe cyose haje ubutumwa mu mutwe, mu bwonko, bukagera mu mubiri wawe, hahita habaho trauma ku rugero rutandukanye. Trauma ntabwo ziba ziri ku rugero rutandukanye, ziba ziri ku rugero rutandukanye, ntabwo ziri ku rugero rungana. Niyo mpamvu tutari buvuge ngo trauma ngo umuntu wese aba ari traumatize, oya. Ahubwo ako kantu kabayeho, ubwo butumwa buje buteza ikibazo. Iyo rero iyo trauma, iyo habayeho kumva ko sensation ibaye, hakabaho kudekoda message, ubutumwa bukagaragara ko ari cya kintu giteye ubwoba, niho hazaza ubwoba. Hashobora kuzaza ubwoba, hashobora kuzaza kwiruka, hashobora kuzaza guhangana bitewe n'icyari kibaye. Ubwo rero noneho trauma iyibaye, hari igihe habaho ukudahuza kwa bya bice bitatu twavuze. Niba ubutumwa bwageze muri cerveau émotionnel, hagomba kubaho ihererekanwa makuru, bikagera muri cerveau y'igice cy'imbere, hahandi muri conscience. Iyo bigeze muri conscience, cya kintu wabonye ubwonko buragishungura. Noneho bavuga ngo nubwo ari inzoka ubonye, wigira ubwoba, nta kiri bugutware, tambuka wigendere. Cyangwa se nta kibazo rwose, iriya nta nubwo ari inzoka, wibeshye, ni umugozi ubonye. Aho ngaho hakaba habayemo conscience, gutekereza no gushungura. Ariko ibyo byose biza nyuma y'uko wabanjije kugira ubwoba, ukikanga, ukaba wasubira inyuma, cyangwa se ukaba wavuga uti njye gushaka inkoni yo kurwana nayo. Ibi ngibi
ni igihe habayeho uguhuza, icyo gihe nta kibazo gikurikiraho, biba birangiye. Ariko ikintu cyose duhuye nacyo ntabwo kigenda nk'uko twigeze kubibona, kirongera kikaza kugaruka rimwe na rimwe nijoro kugira ngo ubashe kuruhuka. Ibyo turaza kubireba. Reka turebe iyo habayeho ukudahuza, ni byo bita trauma. Habayeho trauma ni ukuvuga ko hatabayeho uguhuza, ahubwo hajeho ubwoba bwinshi, ufashe icyemezo cyo guhunga, ni ukuvuga ko bya kintu cyagiye kikajya muri cerveau primitive, noneho reaction ikaba primitive. Ngira ngo aho twumvise trauma ni ikintu cyose kije kigeze mu bwonko bwawe, noneho hakabaho gufata icyemezo mu buryo bwihuse, rimwe na rimwe ntihabeho, hakabaho ukudahuza hagati ya cerveau émotionnel na cerveau ikoresha conscience. Ubwo ni kuvuga ko conscience byagumye muri subconscious, ntabwo byigeze kujya muri conscience. Reka tugane ku gice noneho nashaka ko tuvugaho kigaragaza mu gihe twebwe iyo duhuye n'ingorane z'uko habayeho ukudahuza kandi bikamara igihe. Icyo gihe niho hazaho ya traumatisme ishobora kumara igihe cyangwa se ikavaho mu gihe runaka. Iyo imaze igihe niho umuntu arwara indwara y'agahinda gakabije, cyangwa se ako gahinda gakabije kakagenda kiyongera kakazagana kuri traumatisme ikomeye ishobora guteza uburwayi bukomeye. Hari uburyo umuntu nari ngiye kugira inama ko mu gihe buri munsi duhura n'ibi bintu byose, buri munsi ni ku bwonko buhura n'ibi bintu, buhura na trauma na traumatisme, ariko ku rugero rutandukanye. Ndagira nkugira inama rero ko uko wajya witwara buri mugoroba cyangwa se mu gitondo, bizaterwa n'amasaha yawe, ujye ufata umwanya wo kwiganiriza, ugira umwanya wa meditation, ufata umwanya utuze, utekereze ku byabaye umunsi wose, ku byakubayeho byose, ibyiza ubitekerezeho, ndetse n'ibyaguteye ubwoba ubitekerezeho. Ibyo bizagufasha kuruhuka, bizagufasha kuruhura ubwonko no kugerageza guhuza cya gice cy'amarangamutima n'igice gitekereza. Bityo rero uzajya uruhuka. Nubwo uruhutse simvuze ko byavuyeho burundu. Icyaguteye ibibazo, icya kintu cyose cyaje mu bwonko ntabwo kivaho, ahubwo habaho, reka tuvuge ko twite rimwe igice cy'amarangamutima, cya gice twise cerveau émotionnel ni rimwe. Iyo byaje bijya muri rimwe, bikagaruka bikajya kuri kabiri muri cya gice cyitwa cerveau primitif. Noneho iyo uryamye biva muri kabiri bikazamuka bigana kuri gatatu, ariho kuri cerveau ya yindi itekereza twise neocortex. Aho rero bijyaho, noneho ukarota, ukibuka ibyakubayeho, ukarota ibintu byakubayeho byose. Icyo gihe uba uri kuruhuka. Niho bigaruka bikava muri gatatu bikagaruka nanone muri hahandi kuri kabiri mu gice cya subconscious, bukongera bukibika. Niyo mpamvu nuzongera guhura na cya kintu, ubwo mwanya ubasha kumenya ibibaye, hakabaho reaction itigeze igiramo uruhare cortex itigeze izanamo uruhare. Urakoze muvandimwe wowe nshuti wumvise iki kiganiro. Niba udukunda ndagusaba ko wakora subscribe niba utarayikora, ukaba wakora share kugira ngo usangize abandi ubu bumenyi, cyangwa se ushobora no kuba utadukunze ukagira dislike ugakanda ku gikumwe gireba hasi, nta kibazo.
ibyo bituma tuzamenya uburyo bwo gukora. Kandi ushobora kuduha muri commentaire ukaduha igitekerezo uti ibi ngibi wavuze ntabwo ari ukuri, ahubwo jyewe mbizi gutya, nasomye mu gitabo iki n'iki mbyumva gutya. Reka rero gushimire ngusaba inkunga yawe itandukanye, cyane cyane yo gukora subscribe ndetse like, ushobora no kubisangiza abandi. Urakoze. Imana rurema iguha umugisha utagabanyije kandi iguhe kuramba imitaga itazima izuba. N'inshuti yawe Theogene ikwifurije ishya n'ihirwe. Ciao.